wita ko ashoboye. Hafi aho. Hafi aho utinyaye Haruna Feruzi wari umwungirije ngo nabaye caretaker, nyamara kwitwa caretaker, wibuke ko agiye gufata ekipe washinjaga kutagira résultat nziza. Iyo uza kumbwira ko uwo caretaker ushyizeho wenda we ari umutoza uri butoze match imwe, ebyiri, ariko zageze muri 6 shampiyona y'u Rwanda tuzi iri goga match 6 ni nk'amezi 2 umuntu ari senior coach. Kandi erega aba yabaye umutoza mukuru kwizigira kuko Na wa nicyo bigaragaza. musaruro utarabonekaga, uwo caretaker yari arimo niwe wari wungirije. Rega wa musaruro ushinze umutoza mukuru Cyane. n'undi Bari barakoranaga. bawufatanyije. None se ko turi kuvuga yuko ibintu byanze kuri aba batoza abo, ntitugaruke no ku ruhande rw'uko nyine ubwo buyobozi bwabavanze? Erega nanjye Haruna Feruzi naje ndi umwungiriza, mufasha décision, mungiza umutoza mukuru. Résultat mu by'ukuri zagendageraga nabi uwambanjirije, ariko namwe murabizi ko twagize ibibazo by'abakinnyi. Rayon Sport yagize ibibazo muri défense, niyo mpamvu bahindagura gutya nyine, aho kugira ngo noneho nanjye munambakinge mukasa n'abanya exposa mu bafana ngo ya ngo erega ngo turi gushaka undi, ngo nimwihangane, ngo pfuye kuba hari, ngo ariko natwe ngo turabizi ko adashoboye, ngo turi gushaka undi. Ntise nashobozwa nani? Haruna se. Ubwanjye simfite abakinnyi bakomeye, namwe muri media ntimunatinya kujya kubivuga ngo no, ngo natwe turabizi ko Turi adashoboye, ngo turi gushaka undi. Haruna. Mana Haruna we. niwe muntu wa Si mbere. management Uriya ibaho. Haruna uriya mugabo ntagiye, nta nubwo nta handi twahuriye uretse kumubona ku kibuga. Ariko Haruna abantu banavugana nawe muzamushimire ko ari imfura. Uriya mutoza uburyo yagiye atanagoranye, ariko ni nawe mutoza wa mbere wagorewe muri Rayon Sport kurenza Cyane. abandi, kuko muribuka ko Feruzi yasigaye Niwe wagowe. yaragowe. Eh. None se reka nkubwire, rega wibuka ko yasigaye ari umutoza w'umusigire atagira n'umwungiriza? Kandi Uzi ko yabyukaga mu gitondo agategura imyitozo, agatera amakona, urumva? Ari nako imvune zisukirana. Imvune ngo uwo baragiye, Aziza aragiye, muri défense aragiye pe. Ni ukuvuga ngo uriya mutoza niwe mutoza wagorewe muri Rayon Sport kurusha abandi, kuko muribuka ko hari igihe yabaga kuri bench afite mujyanama, ari we mujyanama we na Bakame, nta wundi muntu uhari, dogiteri yararwaye, dogiteri Mugepfuna yararwaye. Urumva Basane wa mugani nk'uko ubivuga bakavunika, ba Yusu Dianye, okay, yavunitse fere agiye gufata kuza, ariko nyine nawe yavunitse mu mikino ya nyuma, urumva? So ngira ngo Feruz nawe yakoreye muri environnement itari favorable cyangwa se itatuma atanga umusaruro. Aho hantu mugihari rero, Rugaju abikomojeho asa n'unshima ikintu ngira ngo mujyaniranemo kwizigira. None ubuyobozi bwa Rayon Sport n'iki bwakoze neza, nihe bibeshye muri phase aller? Ubuyobozi bwa Rayon Sport aho bwakoze neza turaza kuhabona. Ntaho cyaba ari ikibazo. Cyane. Impamvu hagoye kandi yumvikana, tugomba kubibona muri ubu buryo. Ahantu bakoze neza se ni Niba Bararyanye hagati niba yabo. baranenze uwo mutoza, uzi ko bamuzaniye Romami, bahita bavuga ngo Romami toza match uri mukuru, wa wundi wari mukuru abuwungirije. Bungirije. Iyo ni mismanagement. Iyo match ivaho, then bafata Bruno Ferry. Erega Uyu bahise Bruno ukiri aho utaraharenga, nibwo bahise bashinja Feruz ngo ni umugambanyi. Ni umugambanyi, ari kujya mu Ariko bakinnyi. uzi ijambo ubugambanyi muri ririya bantu ryakoreshejweho? Paveris ku mugambanyi, APR imaze kumutsinda, Olivier yaje bati Olivier ntakirimo, atireba nk'igitego atsinzwe, ubwo nabaye umugambanyi nawe yatamiye tayari. We abavuze ko ari gukoreshwa n'ingamba z'ubwirinzi Ingamba ziri mu z'ubwirinzi. ishyamba. Hanyuma bavuga yuko umutoza wari umuvuze ko ngo ari uyu nyine twari tuvuze Feruzi, ngo ari umugambanyi. Nyamara ariko wibuke ko na Afahamia nawe ubuyobozi bundi bwavugaga yuko ngo atumvira abayobozi be bakuru, ngo abe afite urundi ruhande rusa Ajya n'urw'umukoresha gusabisha. imbaraga, ngo asa n'ugisha inama bene ibyo ngibyo. Urumva ko ibyo bice bihora byikekana, niba ariko nabyita. Ni kwa kundi rero bafite ijambo bavuga ngo bashaka ko babyegekaho, ni ukuvuga ngo nibitaza kuba ko byaturutse muri APR ariyo yakoresheje umuntu, Araza bari mu biraza ishyamba. kuba hagati ya Rayon Sport, hagati yabo, kuvuga ngo uruhande runaka rutari ku buyobozi nibwo ruri kurwanya ubuhari Arigoga. butubuza kugera ku ntego. Kandi bose uzi abo bakoresha ni abakinnyi, ni abakiteri cyangwa abatoza. Ntabwo umutoza aba akorera inyungu z'uruhande soit rutari ku, let's say, ubwo uruhande. Rufite ubuyobozi, si rwo rwamuhaye akazi, ariko nanone urwo rundi rutari ku buyobozi rumukoreramo kugira ngo yice ekipe. Mwumve, iyo niyo Rayon. Ni ukuvuga ngo igihe Tadeyo yari afite ubuyobozi, byaravuga ngo ba Prosperi nibo bakoshya kuko batagifite imbaraga kugira ngo wowe wice ikipe, ndakwirukanye, nshyizeho Feruzi. Feruzi bimunaniye, ngo wowe Feruzi twarabimenye, ngo ufata amakuru ngo ukayajyana ngo kwa mukeba APR, ngo kugira ngo bamenye ibyo twapanze, ngo baze badutsinde. Badutsinde. Serumogo yagiye bamushinja ubugambanyi. Feruzi yashinjwe ubugambanyi. Pavel Nzira. Pavel yashinjwe Pavel ubugambanyi. Nzira yageze igihe ajya ku rubuga rwe rwa Instagram, Ba Olivier ngo ni arandika. ingamba z'ubwirinzi zakora ibintu nyine nta mutuzo. Sinzi indirimbo nimba ari indirimbo yaba ya raperi, ngo nta mutuzo, ngo nta kibintu nk'ibyo None ya Bulldog. Muyimbwire y'abatafuganga, abantu muzi ibintu Urumva, by'indirimbo ikintu z'abaraperi. nakubwiraga ni kimwe. Ikintu cyo gushima ubuyobozi ntacyo. Impamvu njye ntabwo ntacyo nabona, mbere na mbere nta bakinnyi beza waguze mu itangiriro, muri phase aller nta bakinnyi beza waguze. Tambwe Gloire yaje ate? Tony Kitoga yarizanye, urimo urabyumva? From Nyamirambo to Nzove. Nyamirambo to Nzove. Tambwe Gloire yaje gutyo. Urumva abakinnyi, umukinnyi mwaguze navuga ko ari ingirakamaro ni Asumani Ndikumana. Ibyago byanyu aranavunika, ariko arongera aragaruka. Asumani Ndikumana, munyibutse izindi recrutement. Urumva haragiye Iraguha Haje, ntimwamumaintaininga. Murekura Bugingo Hakimu, ntimwamumaintaininga. Ari yigira muri APR. No kuri kabiri nyine hagiye Omborenga. No kuri kabiri Omborenga arongera aragenda. Ariko mu bakinnyi baguze harimo ntuzi kahise nsimbuka se muri gatatu. Gatatu hari Burundi. Ganijuru. Kuri gatatu. Musore Prince. Musore Prince. Nawe ari mu baje. Utari effective. Abakinnyi bari babaporopoje, Joseph Sake muramwanga. Baporopoza Sebwato, Sebwato, bananiranwa ku bananiranwa ku mafaranga. Aho hantu. Urumva? Rayon Sport ibaze kujya gushaka abazamu batatu bose bikanga, ugaspendinga menshi kuri Sebwato, Kuri Sebwato, mwananiranye guhuza kuri contract, ngo amafaranga ari Amafaranga kwiyongera. miliyoni 10 Umutaramu zingahe? witwa Sibomana Fabrice arakoze. Hari umuraperi yamye ngo nta mahoro, nta mutuzo biri muri showbiz, ngo ibyaye byose biri ku gasozi. Niko ni umuraperi waririmbye. Urumva? Nta mutuzo, nta mahoro muri Rayon Sport, ibyayo byose biri ku karubanda, biri ku gasozi. Ngiki kintu cya mbere Reka cyishe. nkubwire. Yigeze ituza, ntigeze igira njye ngiye stabilité, kujya yari ijagaraye gusa. Ngiye kubisamarazinga muri ubu buryo. Impamvu ngewe ubuyobozi ntacyo nabushinja. Ntacyo babushinja. Ntacyo na Nta cyiza uri Ntacyo kubona. utabushinja ahubwo. Nta cyiza. Nta cyiza wabushima. Nabubonye. Administratively you were very poor mu buryo noneho bujyanye na Number one. administration, kuyobora. Rayon Sport ni ikipe y'abafana. Uburyo bwo kwegeranya abafana ngo mukusanye inkunga ikari akanyenyeri, yari initiative nziza. Hagati yanyu murashwana. Biranga. Initiative irangira iburiyemo. Yari ikwiriye kuba ahantu muhuriza ifaranga ry'ubufatanye. Rayon Sport mu buryo bwa administration ntibyagenda neza. Abakozi ntibakoze muri good environment. Umuntu mwahoranye nka uyu usigaye ukora kuri SKFM yitwa Patrick Namenye, Patrick. Agiye yasimbuwe nande? Patrick. Namenye. Yasimbuwe n'uriya mudamu. Liliane. Liliane. Liliane ni mu mafaranga, ariko Patrick Namenye Patrick yashakaga amafaranga. Yashakaga amafaranga, akanafasha. Afite n'iyo touche. Afite n'iyo touche ya recruitment n'ibiki. Ntabwo Erega nibo baguze baguze bano bakinnyi b'Abasenegali, Bano bafashe Basenegali ba ba Youssou Paul Ngani, Diagne ba na ba Youssou Fall. Diagne. Nibo kabisa. Urimo urabyumva? Aragiye, ntimwamusimbuza. Mu buryo bwa administration Liliane aba appointed, ntibyumvikanywa. Ko perezida yahise amutanga nka DTN hakurya. Nka directeur.